nongeye kubasuhuza abantu badukurikiye ni kuri ya channel ya Everman TV show. Uyu munsi rero, uyu munsi muri ya gahunda yambariza nanjye mubarize, uyu munsi nabazaniye umuhanzi witwa urivuga bikunda kuncanga cyane. Nagunda kumenya abantu, ariko iyo wivuza abantu barakumenya, abandi bankurikirana kuko biba ari byiza cyane. Bakwita nde? Baita niwe Komodoro. Niwe Komodoro. Icyo ni kivugo cyane n'umuhanzi. Bakwita niwe Komodoro. Tuzi neza ko abahanzi rero mukunda kwivuga mutangirira n'indirimbo kugira ngo mudushyire mu mavuta cyane, mudushyire mu muriro amavuta, twiyumve nyine twumve ibintu biri fresh. Nanjye mbatamo wadutamo kugira ngo byandi birihuta cyane. Ntari bireka ntangire mbatamo cyane. Indirimbo yanjye yitwa Kosho. Ni indirimbo nziza cyane, reka ntangire mbatamo ntaribi. Ariko ndabona ufite vibe. Vibe ni bisanzwe. Vibe ndazihorana kandi urebye vibe ni nitwe tunabikura. Yaho dutemo. Bas baby niba nyumva n'igihugu kunda nyumva, aho hose nibagira gahunda barambona bagahungahunga, abanyegera umutima bikubaza umutima bikazi yuwangiza akazi sinoremeranda saze wegana mizo Kosho baby oh my darling, you're wangize na karobo. Kosho my darling. Bekizo Kosho uzaze undaze. Oh Kosho my darling. Akantu numvishemo rero ufite indirimbo ifite injyana nziza. Indirimbo yanjye Kosho ariko uzazi kabisa turajya. Ariko se hari akabazo kamwe nkunda kugira, njya mpura n'abana bahanzi benshi cyane kandi mufite impano pe. Reka mpamvu nsuhuza abantu badukurikiye ni kuri ya channel Everman TV show, muri ya gahunda yambariza nanjye mubariza. Mu by'ukuri ndamutse mbabaje ngo uyu mwana nashoboye, sinzi igisubizo mushobora kumpa, sinzi n'ikibazo mushobora kumbaza kuri uyu mwana, ariko ndizera yuko ushobora kuba ufite channel nizo y'ibintu byawe. YouTube channel irahari, abantu bagiye kuri YouTube channel yanjye nitwa niwe Komodoro bajyeho barebe ibihangano byanjye kabisa, bamurikire bankangire kabisa. Babitangire kuri subscribe. Ako kantu ka subscribe bakite kandi bagakurikira cyane. Niwe Komodoro. Cyane kuri mu by'ukuri bandi bankurikirana, njyewe njya mbabwira ko mura n'abana bashoboye kandi bafite impano. Ndibaza niwe Komodoro, usibye ikindi mushobora kuba mupfa, naho uyu mwana afite impano ndanayibonye nitarayigendera. Niwe Komodoro. So ufite kandi wadukubitamo ukajya nako wadusorezaho, wenda nyuma turakomeza tuganire, ariko ufite kandi wahita udutamo keza nako karyoshye. Keza cyane rero tugishyushye. Akagoma ngiye kubatamo rero ntabwo karasohoka, ariko kari mu nzira karaje, ariko ingoma itari yasohoka ntabwo iririmba yose. Abo bantu uzakamenye yibire ko yose njye ntabwo wabiyoberwa kabisa. Bene ngango baragukomanza, bene ngango barakwemeza ugasigarira. Aho duhe twumve. kitwa urisanga. Akaririmbo keza cyane k'urukundo. Nangire mbatemo kabisa abantu batemo. Karatangira kavuga afambili gefami yombereye ahora nkarara nakime izina ry'Imana nayo kike no shami ngacyo baleri mujyane mu rugo. Sorry ninguba bazucyutira nkatisa yanashibutse mu gisombe ababizana ndaba kwena baby na when na baby
Mona Lisa Fire mu mutima wacu lisanga Mona Lisa Fire mu mutima wacu lisanga ntukarenga abantu bari hanze barashishura cyane wakwikanga uvuga ngo ufite igihangano hano hanze wajya uyishyira ku ntuza kuba bumwe ugasanga abandi baragiteye ariko hari byinshi bisa nacyo komodoro ikintu nakubaza uburyo ujya wumva iyi mpano yawe uririmba bidasanzwe uri umuhanzi udasanzwe ariko ikintu kimwe ko nkunda ashobora kukwibariza turi muri ya gahunda yambariza nanjye ngubarize uri umutumirwa w'umunsi uri umuhanzi ariko hari ibyo nakakubajije muri talent nyarwanda cyangwa muri sinema nyarwanda ubona dukunda gufashanya cyangwa turabeshyanya rimwe na rimwe bijyaho gufashanya ariko ni gake cyane urebye abahanzi kugira ngo nyine kugira abantu ubona umuntu ugufasha bisaba kuba nyine ugaragaza karagita nyine z'uko ushobora gukora ikintu cya danje ariko nyine gufashanya birahaba birimo urabyizera neza birimo none urugero urumva indirimbo zawe ukuntu zihagaze nanjye ndazumva nkazikunda sayiza aho ugeze ni abahanzi ushobora kugira wenda kuba uhura n'abahanzi baremereye cyane bafite izina riremereye nicyo nshatse kuvuga bagusaba kuba mwakorana abahanzi baremereye bafite izina riremereye icyo kibazo kiragoye ariko ntabwo ahita udusubiza reka tube tugisimbutse none akandi kabazo njya nibaza hari nk'umuhanzi ushobora kureba ukavuga ati uyu muntu yankurura nanjye naririmba nka we injyana yawe tukahita tukaririmba nka runaka umuhanzi ujya umwumva cyane ubundi njyewe umuhanzi mwemera apfana nkunda ndavuga bya danje hano umuhanzi Diedora mwemera cyane ni mubi cyane ni mubi sana Diedora aragukoma ni mubi neza ararenze hari akandi karirimbo watubwiye kuri budukubitireho niba wamaho gatoya nkagira icyo numvaho simbizi nyine ukamubita ntabwo ariko nyine kuririmba indirimbo nyinshi zawe utari wazishobora aho yago karirimbo wenda niyo wamama akantu gatoya gato ntareka murasira ariko akaryoshye tugomba rero byo kubatamo kitwa shaweho aho karirimbo n'ibyo barakumva shaweho ni reka tugire icyo twisabira abantu bakurikirane niwe komodoro bajye kuri channel barebe wumva ukaririmba indirimbo yasohoye hari n'ako bita shaweho yenda gukora mugerageze ngaho duheho shaweho taragiye turatangira ngo sinzi uko bigenza sinzi nuko ntwara mayibu uramfata nkumva fara bikancaga nkanatana ayiwe heyi baby wewe wafashe kwa jeyi kuko mayishowe ufite ukuntu wigira bikamumagura shaweho uko kuntu wigira shaweho wingira okipe umoramo kanzogera indogera umwami wo mu kabombombo bombo mashokolata ina najori ndagupenda sana baby wewe wafashe kwa jeyi no kuri nanjye rekera mu mani reka mukundisha abantu nubwo abantu bagukunde muri ya gahunda yambariza nanjye mukunde niwo komodoro mujye kuri channel ye shaweho niwo komodoro ibaza ukaririmba umuntu arimo gugatura nka sheriwe shaweho ufite reka mubaze ufite umukunzi
mbeshya tu yewe ntabwo ubundi urebye umukunzi ngira njyewe nta mukunzi. ukaba ufite ibintu bingana gutyo, umuhanzi bingana gutyo udafite umukunzi? urebye ibintu nk'ibi ntabwo bisaba kuba ufite umukunzi. ndetse kuririmba indirimbo z'urukundo cyane, indirimbo z'urukundo ndimagina utekereza biramutse bibaye? nkarebera ku maniga yanjye, nkareba nk'iseri, ureba iyo bari mu rukundo bigenda bibavaho n'uburyo bagenda batetesha abakunzi, nkahita ati watamuvase wayita. uburyo uritegereza ukavuga ngo runaka iyo ari mu rukundo abigenza gutya, nanjye mbaye ndi mu rukundo nabikora gutya. ndagenda nkacukumbura nyine nkareba abaniga baba bari n'abakunzi babo, nkahita ngenda nkabyandika nkabiririmba. bitari ibanga waba ufite nk'imyaka ingahe, cyangwa umuziki utangiye ufite imyaka ingahe? umuziki nawutangiye mfite imyaka 17, mazemo umwaka umwe mfite imyaka 18. amashuri uyafatanya n'umuziki cyangwa amashuri barayaretse? amashuri niga siniafo language, ariko mu kwa cyenda nshobora guhindura bikunze. ushaka guhindura ishami? nshaka kujya kwiga ibintu bijyanye na art. niwo Komodoro? niwe Komodoro. uri umunyeshuri ariko reka nongere ngaruke mbwira abantu badukurikiye kuri yacu Everman TV show. niwo Komodoro afite imyambarire, ni umusore wambaye rinete, ni umusore, reka tugaruke kuri utwo tuntu, yambaye rinete, yambaye ariko nzi ko tutabona uko tubivuga byose, yambaye icyo bita imikufe, yambaye ariko shaka uburenze mani, ntabwo wabura umukunzi wambara gutyo mani, ntukajye umbeshya. ahubwo ukatira abana, ubabaza abana njye ubundi ibintu by'inkundo ubijyamo umaze gukura, uri kwiyumva. mbona ushobora kuri muri ba bana bababaza abandi, wajya ubaha urukundo nanjye nabigiyemo rimwe barambabaza, mpitamo kubiva. wajya uhereza abandi bana urukundo koko? nahisemo kubivamo. wahisemo kuba ubiretse? hari agahabara kaje ariko abo bantu kari agahabara nubwo kari umukunzi kaje kaguruka, kagendaga nk'icyogajuru, kaba kamujeho ikarita karigenda. wasanze gafite uburyo butari bwiza? nasanze bitesha umutwe byanga. kagenderaga ibumoso kandi ukeneye kugenda iburyo. karanjabutse. wasanze nuko azizi neza cyane, izi koze n'izishyushye byadanje. ariko nyine twari tukigenda, niwo Komodoro yambaye amaherena abiri, ni umwana ni fresh. niwo Komodoro, abantu bagukunde kandi bakumenye, bakomeze bagushyigikire. nyine impamvu nabajije ngo abahanzi nyarwanda dukunda gushyigikirana cyangwa turabeshyanya, cyangwa mu muziki nyarwanda, ubwo nyine ni abahanzi cyangwa muri sinema isanzwe yose, reka tubivuge gutyo. njyewe iyo bivuga gutyo ndeba gushyigikirana bigorana, biragora. urugero, hari ushobora gusanga hari icyo umukeneyeho nawe afite ikindi agukeneyeho, ikibazo icyo umushakaho wowe, urumva. niyo mpamvu mvuga ngo rero gushyigikirana biragoye, babikora gake, ntabwo babikora uko bikwiye. ariko tuvuge, reka turebe wenda nk'abatubanziriza cyangwa bakuru bacu, nta kintu ushobora gusaba nk'umuntu uri hejuru yawe, ukavuga ati natwe turi underground, mutwiteho cyangwa bigende gutya? ntabwo cyabura. ikibazo ni ukugira bakumve. wenda reka nkubaze ikibazo, ugize amahirwe ugahura na Bruce Melody rimwe, wamwisabira iki? namusaba cyangwa The Ben? ndumva bigoye, ariko arya The Ben so bita Tayiga ni The Ben. ugahura na The Ben cyangwa Bruce Melody, ikintu kimwe. ikintu cya mbere namufasha, ikintu cya mbere namusaba The Ben, namuhobera. icyo se nicyo wamusaba? ikintu cya mbere namusaba, namusaba kurabu, namusaba support.
support iri hejuru harimo collabo. Icyo nicyo kintu cya mbere tujya twibandaho byaganje. Ariko akandi kabazo nibagiwe kubaza abahanzi benshi ngo ntabwo mukunda kujya mu nsengero gusenga. Ni byose ibyo biterwa n'abarimu ariko nyine akantu kajyanye n'amayoga ntabwo kazi inzoga n'agatabi. Inzoga ntaruka kuzinywa iwacu bahishije bahishije mu rugo mu cyaro. Iwanyu bari bahishije utuvugishije ukuri ntabwo ujya uzinywa ubu ngubu. ubwo nsigaye ninywera utuntu tw'udufanta n'utuji. Reka mwereke rero ongera ubite kuri shaweho kugira ngo aba bantu nabo ariko nyine no kubarobesha ariko babimenye shaweho nzagatura n'umukunzi wanjye igihe niba mfite ikintu nzagatura umukunzi wanjye. Bikora abantu ku mutima sinzi impamvu. Indirimbo bita shaweho ngira ngo bitiraho gato shaweho. Ufi tukongera umva nahindukira ufi tukongera ikanga ndibucura baby we ni wowe wamfashe kwaje kuko maisho we ufite ukuntu wigira bikankomagura shawe. Reka dusezere abantu bankurikira wabisubira nk'agaki. Abantu bagukurikira bagukunde kandi nanjye bankunde bajye kuri tuducano yawe bandika amakomenti y'ibyo wifuza ko bakorera n'abahanzi bashaka kubaza abahanzi bashaka ko